barabantu mbabona nk'abapfuye nubwo bagaragara nk'abariho ariko ntabwo bariho icyambere umuntu aravuga message akuye ku mana baterekareka umuntu aravuga nyabune ni mwihana aterekareka umuntu akavuga nyabune muhindura ibi bintu aterekareka none se bavuga ko abantu ari bazima gute bicaye ahantu batazi nubwo batarasobanukirwa ikimbabaza nuko benshi bapfuye biyahuye ko mu byukuri ari nabyirari ryabo ryifuza navuga ngo bari kuyoborwa n'umubiri ntago ari umwuka wera eh ni kamere kamere yabo bakeneye ibiborohereza ntibakeneye umuntu uvuga amakosa yabo ntibakeneye uvuga ibyaha byabo ntibakeneye uvuga amatiku mbese ntabwo bakeneye umuntu ubacyaha sibyo nuko babasigaye barabaye ibyigenge aho umwuka wera atari abantu babibyigenge wababwira inzira bakwiye guca imana yababwira inzira bakwiye gucamo ntabwo bayumva njyewe rero mbona hanini icyambere ni ugutakaza umwuka wera abantu batakaje umwuka wera mbo abantu barahura n'ibigeragezo aho kugira ngo bajye gushaka imana bamenye amakuru bakarwana mu mubiri nicyo kikwereka ko bawutakaje abantu sinzi nabo numvise ngo bakomeza gushyiraho itegeko ryo kuvuga ngo abantu ntibakomeze ngo bahagarika abahanuzi bose guhanura mu rusengero ntibyemewe sibyo nimba guhanura mu rusengero bitemewe rero ibyo bimitse nabyo twarabibonye ubwo niba bikomeze ariko icyo nzi nuko ntawe uzahagarika umwuka w'imana umwuka w'imana ntiwawufata ntabwo byakunda nubwo bwose bakeneye ibiborohereza bakaba badakeneye umuntu umenagura ngo atonyore ibyo bisebe byabo abivure bikire ariko twahawe ubutware bwo kuribata imbaraga mbimwinjije mu murimo w'ima twahawe ubutware bwo kuribata abaduhagurukiye hari ibyaduhagurukiye birazamuka byishyira hejuru biratumbagira birashisha biragara ariko ubu noneho imana itanze imbaraga imana itanze imbaraga imana itanze imbaraga ku bagihagaze neza ku ruhande rwanyu mwiringiye imbaraga z'amaboko ariko reka nkubwire ko mu ruhande rw'abubaha imana biringiye imbaraga zishobora byose imbaraga zimira izindi imbaraga zikuraho zigatwika zigakongora imbaraga zamanuye Nebukadinezari akajya kurisha akamara imyaka irindwi inzara zigashokora ngo izi mbaraga zigiye gukora muri iyi minsi murambike intwaro z'umubiri hasi muhagurutse intwaro z'umwuka mwohereza amabombo mushaka kuyohereza insinzi iri ku biganza byanyu insinzi iri imbere yanyu insinzi imana yayitanze ubu noneho nimusenge bayitesheje agaciro bakimika imbaraga mbi nubwo bayitesheje agaciro bakagaragaza ko ari imana idakora bagashaka ubufasha mu batinganyi ariko imana izaza kandi izakoresha izo mbaraga zayo ni ukuri izanesha nubwo mutigeze kuyimenya izaza ntizabura kubakubita nubwo mutigeze muyumvira izaza izakora ibyananiranye kandi izabarimbura pe izabarimbura pe imana yambwiye ngo uwari uri inyuma imushyize imbere imana yambwiye ngo icanguye ibintu tumva ku kantu imana izakogeza ikogezanye icyubahiro bisobanuye iki nta cyangiro kizaba kiriho imana ikogeje ikakuzamura imivumo yose ikurwaho amabuye n'icyangiro byose bivaho ikakogezanye iki icyubahiro ikakuzamura kandi mbifurize amahoro y'Imana mwese mukurikira ibiganiro byose bica ku Musaraba TV neza y'Imana nibane namwe kandi Imana ihiri imirimo y'amaboko yanyu ni Ben kuri micro ndabasujeho aho muherereye hose mu birere bine by'igihugu amajyaruguru amajyepfo iburasirazuba ndetse n'iburengera bwaryo kandi namwe intara ya gatanu ya diaspora
mwese turabasuje kandi tubifurije guhirwa n'Imana. Umva ikinyarwanda wese urumva urimo ndi kuvuga iko n'abakoresha translation mwese mvuga ko tubasuje kandi tubifurije imigisha ikomoka ku Uwiteka Imana. Ufite ibibazo, ufite intambara, ufite ibigeragezo bitandukanye ariko humura humura. Ibiri avuga ngo ahari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo ikondo zikavuka. Haracyari ibyiringiro nubwo wabo babaye ko ejo wakwishima, nubwo wabo uri kurira ko ejo waseka. Aho uherereye hose rero ntuge muri gereza y'agahinda, ntuge muri gereza yo kwiheba. Uhe Imana agaciro kandi wongere ugire icyizere, birashoboka ko ejo ubuzima bwawe bwahindutse. Ndi kumwe n'umukozi w'Imana Pascal. Meze neza. Ndashima Imana. Urakomeye. Yego. Meze neza cyane. Cyane. Ndi kubibona urishimye. Eh. Muri byose nge ndashima. Muri byose duhore. Dushima. Yego. Warumeze neza. Bo twari turaho turashima Imana. Muryango uraho. Ariko giye unsuhuriza. Eh, njya mbaramutsa. Nizeye ko ajya bona n'ibiganiro dukora ariko. Barabibona cyane cyane. Umve ko mbasuje famille Pascal mwese, ndabizi ko umuntu neza amatwi, umve ko mbasuje mu izina rya Yesu. Eh, barakwikiriza. Yego. Adushimye rero Imana Pascal ko ikubashije kugira ngo ugaruke ku Musaraba TV. Murakoze cyane, nanjye ndishimye. Yego. Eh, ndishimye ko nagarutse ku Musaraba. Eh, umusaraba niyo bendera yacu, twabakijijwe. Twemeye n'isoni zawo, niwutuneshereza. Niwutuneshereza. Amen. Dushimye Imana ko Imana yemeye ko ifunguro rigiye kudutunga muri uyu mugoroba, igiye kurinyuza muri Pascal. Ni ibintu bifite bikomeye cyane, nubwo utabiha agaciro cyangwa se abandi ntibabiha agaciro, ariko ni ibyo gushimira Imana cyane. Pascal, duherukana rero ubushize uri gutanga ubutumwa bukakaye. Nakubazaga ngo biriya bintu nta muntu waguteye amabuye. Habonetse abampamagara bambaza, ndabasobanurira, barabyumva. Abatera amabuye bo birasanzwe. Ahari amavuta niko bimera. Haduka utuntu tw'udushishi, utuntu tw'utubwa, utuntu nk'utwo ntabwo tujya tura. Ugiye kwinjira mu byateye iyo ukaze urwana urugamba rukaze. Eh, niko bijya bigenda, niko bijya bigenda. Kandi niko kuri. Eh, ubwo rero haboneka utuntu nk'utwo ngutwo, ariko utwo ntabwo tuduhaye agaciro. Icyo tuhaye agaciro ni Imana iduhamagaye. Icyo duhaye agaciro ni Imana ikorana natwe. Kandi turahereza agaciro noneho iby'abantu bazima. Ntabwo abo ngabo nge nta n'umwanya nabata. Pascal, ni ikibazo gikomeye ndi kwibaza muri ino minsi cyangwa se biri no kuntera sometime amakenga. Abantu kubera iki muri iyi minsi? Ndi kubonye gatandukanye, abantu batandukanye, n'ubwo abantu batandukanye aho bari kwakira ubutumwa bukakaye. Mbibona ama comment, mbibona amahamagara, mbibona no hanze mu bigaragara. Waza n'ubutumwa bukakaye buvuga ngo kwihana ibyaha, hindukira ugende gucya, ugasanga baguteye amabuye. Uri kunyumva? Abantu bari gushaka yuko umuntu nimba yo mu ruguma arwoma aruca hejuru, ntibashaka uvuga kwihana ibyaha, barashaka kuvuga ati mwakire amaviza, Imana irabagire neza, Imana irabatabara. Ibintu ubona biterwa n'iki nk'umuvuga butumwa? Icyo mbona cya mbere kibitera, abantu batakarije icyizere umwuka wera. Kubera ko abayoborwa n'umwuka wera aribo bana b'Imana, nabari abantu bagakwiye kuba bayobowe n'umwuka wera. Kuko iyo umwuka wera uri muri wowe, akumenyesha n'ibyo utaruzi n'ibyo utari kumenya. Mbere rero yo kwihutira gushaka ibitabagenewe, ariko mu by'ukuri ari na byirari ryabo ryifuza, navuga ngo bari kuyoborwa n'umubiri, ntabwo ari umwuka wera. Ni kamere. Kamere yabo bakeneye ibiborohereza, ntibakeneye umuntu uvuga amakosa yabo, ntibakeneye uvuga ibyaha byabo, ntibakeneye uvuga amatiku. Mbese ntabwo bakeneye umuntu ubacyaha, sibyo? Ubwo basigaye barabaye ibyigenge, aho umwuka wera atari, abantu baba ibyigenge. Wababwira inzira bakwiye guca, Imana yababwira inzira bakwiye gucamo, ntabwo bayumva. Njyewe rero mbona ahanini icya mbere ni ugutakaza umwuka wera. Abantu batakaje umwuka wera, mbo abantu barahura n'ibigeragezo. Aho kugira ngo bajye gushaka Imana bamenye amakuru, bakarwana mu mubiri, nicyo kikwereka ko bawutakaje.
abantu sinzi nabo numvise ngo bakomeza gushyira itegeko ryo kuvuga ngo abantu nibakomeze ngo ngo bahagarika abahanuzi bose mu guhanura mu rusengero ngo guhanura mu rusengero ntibyemewe sibyo nimba guhanura mu rusengero bitemewe rero ibyo bimitse nabyo twarabibonye ubwo niba bikomeze ariko icyo nzi nuko nta uzahagarika umwuka w'Imana umwuka w'Imana ntiwawufata eh ntago byakunda nubwo bwose bakeneye ibiborohereza bakaba badakeneye umuntu umenagura ngatonyore ibyo bisebe byabo abivure bikire ariko ntabwo Imana izaceceka eh Imana izakomeza ivuge buriya ku bwano w'Imana yahagaritse kuvuga ari uko urugira umaze kwikinga eh ubwo bakomangaga no bakavuga ati ntabwo ari nge wakinza urugi nico giye bamenye ko mu byukuri Imana yari iri muri Imana yavugaga yego ubwo rero abimana bazakomeza bakore bibiri ravuga ngo wandura komeze yandure nuwera akomeze yere ibyo ngiye kuri ngiye rwose nta numwanya bintwaye nimba umuntu azanye message Imana imuhaye akayivuga hakaboneka abayemera n'abatayemeye ibyo birabareba nyiri kuvuga yavuze igisigaye Imana niyo ikomeza umurimo wayo ese iyo muvuze message nk'iyo ngiyo muyitangariza abantu ariko hakavukamo abatera amabuye kandi uri kubatera amabuye uri kurwanya ubwo butumwa ni umuntu wakigiyeho ni umuntu wakakugira inama ni umuntu uri hejuru yawe mu buryo bw'umwuka wenda mu bigaragara ariko ninjiye ndane ntago tujya tubizi mu bigaragara mu maso y'umubiri ntago bibaca intege ntabwo abo bantu bari abacu kandi babo n'ubwo bibiri iravuga ngo bagaragara nk'abafite ishusho yo kwera ariko nyamara bahakanizo mbaraga zako sibyo bahagana kwe bahakana kwera kwawe no kuvuga ngo niba umuntu ashobora kukurwanya kandi yigita ko ari mwene so mu byukuri umwuka kurimo ntabwo ari umurimo niha namahanga birahanganye ni imyuka ibiri itandukanye eh mu byukuri rero nge bari abantu ntago mbabona nk'abacu ahubwo mbabona nk'abapfuye bara abantu mbabona nk'abapfuye nubwo bagaragara nk'abariho ariko ntabwo bariho icyambere umuntu aravuga message akuye ku Mana baterekareka umuntu aravuga nyabune ni mwihana baterekareka umuntu akavuga nyabune muhindura ibi bintu baterekareka none se bavuga ko abantu ari bazima gute bicaye ahantu batazi naho ubwo batarasobanukirwa ikimbabaza nuko benshi bapfuye biyahuye gute bapfuye kandi gute kandi bari hose umuntu nimba apfuye yiyahuye ni ukuvuga ngo yabipanze amaze kubipanga aragenda ajya kwiyahura yanyoye ibimwica se yagiye gusimbuka ahantu harehare muri ubwo buryo ni ukuvuga iki rero bari kwica ibyo bazi basanzwe bazi ko kugira ngo babe bazima ni uko bayoborwa n'umwuka wera w'Imana kugira ngo babe bazima ni uko bumvira Imana kugira ngo babe bazima ni uko bakora iby'Imana ishaka nimba bari ku rwego rwo kudakora iby'Imana ishaka barangiza bakarwana ishyaka ryo kubigumamo bakavuga ngo none reka turwanye iby'Imana ishaka dukomeze tuzamura iby'Imana idashaka uko niko kwiyahuye bari yahuye niko kwiyahuye eh kandi none uyu muntu yiyahuye atinda gupfa eh arapfa ariko atinda gupfa buriya ndabizi neza ko hari gihe kimwe abantu bazicuza kandi bagatabaza bitagikunze Imana izashyiraho imiyaga hanyuma se nenda wakubeshye ko Imana igira imiyaga ntabwo mbizi ntabwo Imana igira imiyaga ariko si nge ndi kwibaza turi kuyobora abantu kugira ngo bagiye mu gihugu cyo mu ijuru none umuntu wakabaye umuyoboro wakeretse abantu ni uri kubayobya iri juru kuri ryamo ko bitoroshye baca umugani ngo ifi ijya kuborehera ku mutwe sinzi niba uwo mugani wose ifi ijya kubora ihera ku mutwe yakareke ntabye narinze niyo mpamvu ntabwo ushobora kuyirya nta nubwo wayiborora biba byarangiye biba byarangiye yataye agaciro iba yataye agaciro amahirwe ni ukuroba indifi okay amahirwe ni ukuroba indifi bakunzi ba muduteze amatwi muri kano kanya nuko dutangira twagira ngo dusegure ikiganiro tugiye kuganira nuko twinjira mu kiganiro reka dusabe Pascal asenga Imana
ubundi twinjire mu butumwa bw'uyu munsi. Data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ko abanyiratwe katurinda, tugushimiye ko warinze aba badukurikiye bahereza umugisha. Maze unyemerere amatwi yacu yakuruguture kugira ngo iri jambo ubu butumwa tugiye gusangira ubwo kutwubaka kandi ujanjagura imitima yacu, tumenye iyo tujya, tumenye niyo twerekeza, tumenye icyo tugomba gukora muri iyi minsi igoye. Yaba umumama, yaba umupapa, yaba abitiriwe izina ryawe, buri wese umugereho amasaha nk'aya ngaya, nibuze nuvuze impanda twese tuzisange twararazwe ubugingo buhoraho. Bigusabye neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Uyu munsi rero turakwakiriye, ngo tugezeho message y'umunsi w'Imana igushoboza. Murakoze cyane. Yesu nabampera umugisha. Mfite message ivuga ngo rambika intwaro z'umubiri hasi, wegure intwaro z'umwuka, kuko nibwo uzabasha kunesha urugamba uriho. Rambika intwaro z'umubiri hasi, wegure intwaro z'umwuka, nibwo uzabasha kunesha urugamba uriho. Kuko hari igihe umuntu aba mu rugamba, akaba mu rugamba kumva ko azarutsinda kubera amagambo. Wahura n'urugamba ukumva ko uzarutsinda kubera imbaraga z'umubiri, kandi mu by'ukuri muri wowe harimo izindi mbaraga, hari icyo wabwiwe, hari icyo wamenye. Ugasanga umuntu wagakwiye kurwana sengima, ugasanga umuntu wagakwiye kurwana kiranuka, arimo ararwanisha umubiri bubiri. Twarababonye barabatubwiye abahitamo kurwanisha amacupa, byanatubabaje cyane. Abahitamo kurwanisha iminwa yabo, ariko reka nkubwire Imana itandukanye n'abantu, kabone nubwo waba warenganijwe. Iyo uvuze Imana iraceceka, ariko iyo ucecetse Imana iravuga. Iyo uturije imbere y'Imana, Imana irakora, ariko iyo usaraguritse Imana irakureka. Iravuga ati uriya muntu aracyafite imbaraga zo kwirwanira, reka mwihorere. Ariko iyo ugiye ukegera Imana ugatakamba, Imana ikurwanira urugamba rukomeye, ikagutsindira ingabo utari gutsinda. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Umubyeyi agahura n'ikibazo mu rugo, akaba ari cyo gihe cyo gufata umwanya wo kwirirwa agenda abwira abantu. Ukagenda ubwira abantu ngo mfite ikigeregezo kinici, byangendeye ukunuko. Ibyo bintu Imana irabyanze, nta hantu bizakugeza. Kuko wowe wasenze Imana, ikubwira ko izakugirira neza, ikubwira ko izabana nawe. None wowe wafashe umwanya uri gukoresha umunwa wawe. Ndeka nkubwire, umunwa wawe ntacyo uvuze, nta n'icyo wakora, nta n'icyo wahindura. Igifite agaciro, genda upfukame hasi usenge Imana. Abantu ariko bajye bamenya no kwiyubaha. Urahagurukiwe, urarwanyijwe, ugeze ku rwego rwo gukoresha abagome, ugeze ku rwego rwo gukoresha abagambanyi, urakoresheje amafaranga, ukoresheje imbaraga z'umubiri zose, kandi mu by'ukuri ngo wamenye Imana. Nimba uri mukuri, pfuka musenge, kuko impamvu ugeragezwa ntabwo uyizi. Njya nkunda kubwira abantu ngo ikigeragezo si kigukura ku Mana, ahubwo ni ikikwegereza Imana. Izi ngorane mubona dufite mu aya madini yacu, ni uko abantu bagiye bahura n'ibigeragezo, bagahura n'intambara, aho kujya mu masengesho ngo basenge, ahubwo bagahaguruka bakarwana mu mubiri. Kandi Imana ntikorana n'abanyamubiri habe na gatoya. Imana ikorana n'abanyamwuka. Imana ikorana n'abanyamwuka. Nimba ubona uhuye n'ikigeragezo, fuka musenge. Hari n'igihe Imana ikugerageje kugira ngo ujye gushaka mu maso hayo. Nubona mu maso hayo bizarushaho kwinezeza, hari n'ibyo izakora. Nubona buriya nepo ikimbabaza kindi, nuko niyo barwanye barwanisha izo ntwaro zabo batanesha. Mpamvu batanesha, bamaze kwikura mu biganza by'Imana, bagiye mu biganza bya Satani, yenda nabo bari kurwana nabo bo bapfukamye bari gusenga. Imbaraga z'Imana ntizitsindwa. Mwarabibonye kwa Farawo, ati nkoni bayinzoka, ati natwe dukora ubufindo.
icyari kuba kiza nuko bari gupfukama bakavuga ngo tubonye imana ishobora byose ubu noneho natwe turemeye ibintu byose byari guhita bigenda neza ariko bakomeje kurwana mu mubiri rekeraho kurwana mu mubiri sigaho cera wahuraga n'ikibazo ukagenda ugasenga ugatuza mu mutima wawe mbese niwiherubana ariko ubu ngubu nimbe birakoma ati karabaye ni intege nkeya fuka musenge wongere wambara imbaraga ibigeragezo bizaza kuko nibyo kurya by'abana b'Imana ntabwo uzabura kugeragezwa kandi bikurwanya ntabwo bizabura ariko bizana uwiteka azagufasha muri byose gukize ariko ubizana ni uzabona ishyano amen reka dusome ijambo ry'Imana Zaburi 44 urasoma umurongo wa 5 n'uwa 7 Zaburi 44 umurongo wa kangahe wa 5 uraza kugeza kuri 7 dusome mu izina rya Yesu yego Zaburi 44 umurongo wa 5 n'uwa 7 nababwiye ngo intego y'iri jambo Imana yambwiye ngo abantu mureke kurwana mu mubiri ahubwo ni murwane mu mwuka murambike intwaro z'umubiri ni murangiza mwegura intwaro z'umwuka mugende musenge Imana muraza kubona gukora kw'Imana muraza kubona Imana itabara reka dusome mu izina rya Yesu yego Zaburi 44:5 kugeza kuri 7 yego Mana ni wowe mwami wanje umurongo wa 5 uravuze ngo mana ni wowe mwami wanje umva icyo kintu tegekera aba Yakobo agakiza tegekera aba Yakobo agakiza uyu muntu yari afite ishaka aravuga ngo none ngiye ko mpagaze mu kimbo cy'Imana nkabamagaze neza mana yanje ni wowe gakiza kanje ni wowe mpungiyeho ariko nakwinginze tegekera iby'inzu ya Yakobo yego mana ishimwe uyu mugoroba imana iri kuvugana natwe uyu muntu yaringinze aravuga ngo none kuri imana ishobora byose manuka utegeke iby'inzu ya Yakobo utegeke iby'inzu yitiriwe izina ryawe utegeke ibyaba bagore barimo kurira utegeke ibyaba bashumba bari kurira utegeke ibyaba abapasiteri bari kwitwara nabi utegeke aba bari gutoba umurimo wawe imana yururutse itegeke iby'iyo nzu yego ni wowe uzaduha gutsinda ababisha bacu erega twarabimenye neza twebwe twararwanye turagerageza biranga nta nico tutakoze ariko uyu munsi wa none ni wowe uzaduha gutsinda ababisha bacu kuko wowe mu bumana bwawe ntago ujuneshwa urarwanwa bakaguhagurukira ariko ntago unashwa uyu munsi wa none ni wowe uzaduha kunesha ababisha bacu ni wowe uzatwambika imbaraga zo kuritura tukabomora ari amabombe badukubitisha yeah. Ni wowe uzabasha kunyeganyeza ibinyoma bubatseho bagasenya umurimo wawe ni wowe uzabasha gusenyagura izo mpome bahagurukije zikaba zibomaguye korali zikaba zibomaguye abahanuzi yego zikaba zibomaguye ibicaniro ariko mwabaye mute mugiye mu bicaniro by'Uwiteka Imana murabomaguye murarimbaguye akanyu kababayeho ntabwo Imana izaceceka ahubwo izaza kandi izakora ibikomeye yego komeza izina ryawe niryo rizaduha kuribata abaduhagurukiye mana yanjye turabizi neza izina ryawe niryo rizaduha kuribata abaduhagurukiye Imana ishimwe yego amena Imana idutabara izina ryawe niryo rizaduha kuribata abaduhagurukiye ka ubwo byarangiye twahawe ubutware amena haleluya bwo gukandagira inzoka na sikoropiyo twahawe ubutware bwo kuribata imbaraga mbimwinjije mu murimo wima twahawe ubutware bwo kuribata abaduhagurukiye hari ibyaduhagurukiye birazamuka byishyira hejuru biratumbagira birashisha biraga ariko ubu none Imana itanze imbaraga Imana itanze imbaraga Imana itanze imbaraga ku bagihagaze neza haleluya Imana itanze imbaraga ku bahindukiye Imana ishimwe Imana itanze imbaraga ku baciye bugufi haleluya
Imana itanze imbaraga kubaririra umurimo w'Imana. Ni muhaguru cha muri bate bari abagome binjiriye umurimo w'Imana. Muri bate ziri imbaraga z'umwijima. Zinjiriye umurimo w'Imana. Bana b'Imana bari kurira. Bana b'Imana bari mu gahinda. Bana b'Imana babuze uko bagenza. Kubera baduhagurukiye. Kubera ibyaturwanyije. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye. Ubu noneho duhawe imbaraga. Nta handi turi bubaneshereze. Maze ngo Dawidi arangije ararizunguza. Amaze kurizunguza ararirekura. Ati naguteye mu izina ry'Uwiteka Imana wasuzuguye. Wa Mufilisitiya utarakebwe wiyita iki? Wiyita iki? Kugira ngo usenye umurimo w'Imana bene ako kage. Komeza udusomere. Umurongo wa karindwi. Yego. Kuko ntaziringira umuheto wanjye. Njewe uyu munsi wa none. Ntabwo niringiye umuheto wanjye. Ntabwo niringiye imbaraga zanjye. Ntabwo niringiye imbunda yanjye. Hoya siniringiye amakompura n'amabombe n'ibindi. Yego. Ntabwo tubyiringiye. Ku ruhande rwanyu mwiringiye imbaraga z'amaboko. Ariko reka nkubwire ko mu ruhande rw'abubahima biringiye imbaraga zishobora byose. Imbaraga zimirizi. Imbaraga zikuraho zigatwika zigakongora. Imbaraga zamanuye Nebukadinezari. Akajya kurisha akamara imyaka irindwi inzara zigashokora. Ngizi imbaraga zigiye gukora muri iyi minsi. Mana wo mu ijuru dutabara. Yego. Rambika imbaraga. Rambika intwaro hasi z'umubiri. Uhagurukana imbaraga z'umwuka wera. Uhagurukana imbaraga z'Imana. Uraza kubona ubutsinzi. Kuko Imana itanze amahirwe. Imana itanze promosiyo. Ongera umanuka ikibaya. Ongera wiyiriza ubusa. Ongera usenga y'umwe yibira yitata yine. Injira mu yirindwi urasohokamo. Uri bataye imbaraga z'abagome. Urari bataye imbaraga z'abagamba. Urari bataye imbaraga z'abarozi. Imbaraga z'umucuraguzi urazivanaho. Hari abihaye guhangara ubwoko bw'Imana. Ariko reka mbabwe. Mu ijuru hari Imana itanga imbaraga. Mu ijuru hari Imana. Hari Imana itanga imbaraga zirutiza aba. Mu ijuru hari Imana ikora ibyananiranye. Uyu munsi Imana iravuze ngo ubu noneho ntabwo tuzongera kwiringira imbaraga z'umubiri. Ntabwo tuzongera kwiringira imbaraga ziva mu biryo nazo zibaho. Ariko twiringiye imbaraga z'Imana nizo zigiye kuribata. Ibitavuga Imana byose. Ubu noneho Imana iri gutanga message. Abantu b'Imana bahaguruke basenge kuko urugamba rugeze mu mahina kandi aho rukomeye ruba rugiye kurangira. Yewe pasteri we, yewe muvugabutumwa ye, yewe muhanuzi, wowe uri kurira ubona ko byacanganye. Yewe muntu w'Imana ubona ko imyuka mibi bakomeje kwikoherezaho. Mu ijuru haracyari imbaraga z'Imana ziri bati imbaraga z'abagome, ziri bati imbaraga z'abagambanyi, ziri bati imbaraga z'abagome. Ziri bati imbaraga zibyishize hejuru. Izo mbaraga z'Imana irazitanze. Egera imbaraga z'Imana kugira ngo ubashe kuribata. Kuko nutazegera iz'abadayimoni nazo zirakaze. Urasabwa kwinjiramo neza. Ugasenga ugafata tageti. Imbunda yawe irimo isasu rimwe. Uraza kurasa birakunda. Kandi ntabwo uri buze guhusha kuko wamaze kwiringira Imana. Imana ishimwe. Yego. Kandi inkota yanjye atari izankiza. Aha ngo kandi ngo ntabwo nziringira inkota yanjye kuko ntabwo ari izankiza. Icyakoze nakwiringira imbaraga z'Imana kuko arizo zazuye Lazaro. Niringiye imbaraga z'Imana zazuye zigakiza n'ibibembe. Imbaraga z'Imana zagiye zikora imirimo itangaje. Uyu munsi wa none wewe warwanishaga imbaraga z'umubiri ongera uhindukire gatoya. Wegera umwuka wera. Wegera amasengesho. Ubemo neza usenge. Umunsi wa mbere usunike. Umunsi wa kabiri usunike. Umunsi wa gatatu usunike. Uraza kubona Imana ikora. Uraza kubona Imana irimbura igishyitsi. Imana yirimbuye igishyitsi. Ntabwo ikirimbura nk'umuntu. Ahubwo ikirimburana n'imizi yacyo. Nta nubwo cyongera kwibukwa. Ingorane dufite. Turinjira mu rugamba ariko ntituzi uko turugwa.
ingorane dufite umurimo w'Imana warahagurukiwe winjizwa mu zindi imbaraga ngo muri gushaka iterambere ariko abantu b'Imana mu gihagaze neza umva ko Imana ivuganye na nimumere nkabo ngo mwiringire imbaraga mbi nimumere nkabo ngo mwiringire imbaraga z'amaboko ahubwo nimwongere musasakarago musenge Imana muraza kubona imbaraga z'Imana zikora haleluya muraza kubona imbaraga z'Imana zikuraho ibyananiranye iby'abasenga biva mu gusenga iby'abapfu nabo bafiteho babivana ariko uyu munsi Imana iravuga ngo wowe wayobye nureka inzira zawe mbi ukagaruka nanjye ndakugarukira kandi ndakugaruka mfite impuhwe n'imbabazi nyinshi nzakurwanirira kuko wemeye kugaruka uyu munsi wa none mbaraga z'umubiri ntacyo zakugejejeho warazikoresheje urwanya abahanuzi warazikoresheje urwanya ivuga butumwa warazikoresheje ukubita abanyamuhamagaro kandi ari Imana ishaka ntabwo Imana izacaceka nta nubwo Imana izatuza ntabwo izaguha amahwemo ariko izakugarukaho igukandagire ntabwo izabura kubikora ariko niwemera ugahindukira Imana iraza kukugirira impuhwe Imana irakugirira ibanga kintu kibabaje Imana abari kwica umurimo w'Imana sibo bawishe ahubwo abari kuwukiza nibo bari kuwica byo birababaza Imana cyane mwebwe mwari kuvuganira umurimo w'Imana reka mabwi Imana yizanye umuntu mwitorero Imana yizanye umuntu mu murimo wayo akaza ari umunyamashuri akaza afite ubumenyi akaza ari aho yisanga abari igihe cyo kugira ngo ahagarare muri icyo gihe yinjireyo akomangira umurimo w'Imana ugende neza nabikubwira ntubyumve maze ngo Moridekayi agira inama Esteri arasenga maze gusenga yimikwa ibwami ariko Moridekayi yibagirwa Abayuda icyo gihe Moridekayi yamubwiye ngo naho watureka nta kizabuza Abayuda gutabarwa nubwo Imana yari yaraduhaye katugirira icyizere hari aho twinjira tudakomanze aho kugira ngo tuvuganire umurimo wayo tukaba twaragiye kugurisha tukaba twarawinjije mu imbaraga mbi nta kizabuza Abayuda gutabarwa nta kizabuza abashumba gutabarwa nta kizabuza abanyempano gutabarwa nta kizabuza abaririmbyi gutabarwa nubwo mwatawe kure bahanuzi b'Imana nta kizabuza kuba nta na kimwe kizabuza gutabarwa kwanyu kubageraho ahubwo icy'Imana bashakaho nimusenge nimumere nkabo nimuterana amagambo nkabo nimuhagurukire mu mubiri nkabo nimuhagurutse amacupa nkabo ahubwo muhagurutse Bibiliya mwoye kurwana mu mubiri muhaguruke muraza kubona Imana ntabwo abantu bananira Imana niyo dusomye dusanga n'ibihangange byaribagiranye ariko uyu munsi wa none umuntu akigira karaka ajyahe akarenganya ubwoko bw'Imana ariko ibyo ntitubireho cyane ahubwo icy'Imana idushaka abagihagaze twohe kuyoba nagiye kubona mbona hari abantu bashaka guhaguruka bakarwana mu mubiri kugira ngo bagire ibyo bageraho bakarwana mu mubiri kugira ngo Imana ibasoreze isezerano ariko uyu munsi Imana yavuganye nanjye ikintu gikomeye murambike intwaro z'umubiri hasi muhagurutse intwaro z'umwuka mwohereza amabomba mushaka kuyohereza insinzi iri ku biganza byanyu insinzi iri imbere yanyu insinzi Imana yayitanze ubu noneho nimusenge murebe ngo Imana irakora murebe ngo Imana irakora ibyananiye abantu ongera unsomere ijambo ry'Imana
Daniel. Daniel. Cumi na rimwe. Mirongo itatu n'icyenda. Umurongo umwe gusa. Daniel cumi na rimwe. Mirongo itatu n'icyenda. Mirongo itatu n'icyenda. Dusome mu izina rya Yesu. Yego. Kandi azanesha ibihome birusha ibindi gukomera. Kandi nimupfukama tugasenga. Azanesha ibihome biruta ibindi gukomera. Bya bindi byubatswe n'amaboko y'abantu. Bya bindi byashyizwe hejuru n'ubwenge bw'abantu. Ibyo ngibyo Imana izabisenya. Kubwo gusenga kw'abera. Ibyo ngibyo Imana izabisenya. Kubwo kwinginga kw'abantu b'Imana. Ibyo ngibyo Imana izabisenya. Kuko twegereye Imana tugasenga. Ntabwo bizaguma bihagaze. Maze Samusoni abwira Uwiteka ati ngarurira imbaraga gatoya gusa. Arangije yegamira inkingi arazisunika arazitigisa. Imana idutabare ngo zigwire abanzi be bose. Yego. Afashwa n'iyo Mana itigeze kumenywa. Azafashwa n'iyo Mana itaragize kumenywa. Kadustangire. Yego. Kandi azanesha ibihome birusha ibindi gukomera. Kandi azanesha ibihome biruta ibindi gukomera. Afashwa n'iyo Mana itigeze kumenywa. Afashwa n'iyo Mana itigeze kumenywa. Imana ishimwe. Imana iracyaduhereza amahirwe. Uzatuneshereza ninde? Uzadutabara ninde? Ni Imana yonyine. Ahari twatakamba. Ahari twavuze induru. Ari twanira Uwiteka yakuruka ikadutabara. Nubwo itigeze kumenywa, nubwo bayitesheje agaciro bakimika imbaraga mbi, nubwo bayitesheje agaciro bakagaragaza ko ari Imana idakora bagashaka ubufasha mu batinganyi, ariko Imana izaza kandi izakoresha izo mbaraga zayo. Ni ukuri izanesha nubwo mutigeze kuyimenya. Izaza ntizabura kubakubita. Nubwo mutigeze muyumvira, izaza izakora ibyananiranye kandi izabarimbura pe. Izabarimbura pe. Imana yambwiye ngo uwari uri inyuma imushyize imbere. Imana yambwiye ngo icanguye ibintu. Icanguye ibintu. Uwari uri imbere imushyize inyuma. Uwari uri inyuma imushyize. Uw'abantu bashyize inyuma Imana imushyize imbere. Kuko niyo ifite ubutware, niyo ifite izo mbaraga. Usoma urangize. Uzamwemerera wese azamwogezanya icyubahiro. Uzamwemerera wese azamwogezanya icyubahiro. Azamwogezanya icyubahiro. Abahe gutwara benshi kandi azabagabira igihugu ho ingororano. Wabyumvise? Noneho kwa kundi Imana ibigenje. Yesu arahindura kandi ahindura ibyananiranye. Ngo ariko uwo nguwo azahindu, uwo nguwo ashyize imbere azagira gute? Gasubiremo. Kamasubireyo mu izina ry'Izina rimpavuye. Uzamwemera wese azamwogeza yego icyubahiro cye. Abahe gutwara benshi kandi azaba azamwemerera. Uzamwemera no jambo la. Haleluya. Uzamwemerera wese azamwogezanya icyubahiro. Wowe ndi kuvugana nawe. Urumuka wemeye gusenga ukemera kwishingikiriza imbaraga zima. Izakogezanya icyubahiro. Ikogezanya icyubahiro. Bazumva kukama. Imana izakogeza. Ikogezanya icyubahiro. Bisobanuye iki? Nta cyangiro kizaba kiriho. Imana ikogeje ikakuzamura. Imivumo yose ikurwaho. Amabuye n'icyangiro byose bivaho. Ikakogezanya iki? Icyubahiro. Ikakuzamura. Ikakwicaza mu ntebe yagize gute? Yaguteguriye. Kuko wamaze kwiyegereza imbaraga zima. Wowe urangije? Oya. Kangurangize. Yego. Abaye gutwara benshi kandi azabagabira igihugu. Azabagabira igihugu ingororano. Mbabarira cyane, garuka inyuma. Ngo azamuha gutwara benshi. Azamuha gutwara benshi. Imana igaruye intama mu ruhongore. Imana igaruye intama mu ruhongore. Nta jambo na rimwe ndi kuvuga ntahawe nayo. Hano Imana yambwiye ngo igaruye intama hehe? Mu ruhongore. Intama zataraye. Uwiteka zigaruye mu ruhongore.
Mani shimwe. Abari bafashe inzira ngo baragiye. Murajya he? Murajya he mu rwanda urugamba? Nabagiye bazagaruka. Mani shimwe. Nabagiye bakava mu gakiza bazagaruka. Baba ni bavuze ngo baragiye basubiye bagiye kwinywera bagiye kwigirira gute bazagaruka. Kuko Imana izamuhereza gutwara benshi azayobora benshi. Ageze hepfo aravuga ngo azabagabira igihugu ho ingororano. Imana ishimwe. Uwanyazwe urugo izarumuha noneho nk'ingororano. Uwanyazwe ikamba azarihabwa nk'ingororano. Uwanyazwe icyubahiro azagisubizwa nk'ingororano. Nicyo gihugu Imana izakugabira. Imana ishimwe. Haleluya. Nubwo abantu bagutesheje agaciro ariko Imana iracyagufitiye agaciro. Imana ishimwe. Nubwo abantu babonye ko ntacyo washobora ariko Imana izi ko hari icyo washobora. Ahubwo yarabaretse ngo abanze bishyire hejuru uzabone uburyo ibaritu. Imana ishimwe. Haleluya. Imana idutaba. Nzakugabira igihugu. Icyo wari waranyazwe. Amahoro wanyazwe. Urubyaro wanyazwe. Ubuzima wanyazwe. Gakondo wanyazwe. Urugo wanyazwe. Imana izarukugarurira kandi izaba yaguhaye icyubahiro. None ibyakugwanyije byose hoya nta na kimwe kizagukoraho. Umurimo w'Imana wanyazwe. Imana izawukugarurira. Amarira yawe Imana yarayumvise. Zaburi y'ijana na gatanu. Ijana na gatanu. Umurongo wa makumyabiri na kane. Umurongo wa makumyabiri na kane haranditse ngo kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane. Aha, nyuma y'ibyo Uwiteka azagwiza ubwoko bwe cyane. Nta mwana uzongera kuvuka ngo ave mu rugo, kuko intama zizaba zasubiye mu ruhongore. Uwiteka azagwiza ubwoko bwe cyane kandi ubwo bwoko buzaba ari ubunyamugisha, kuko buzaba bukora bukorera munsi y'ikiganza cy'Imana. Reka nkubwire. Yego. Reka nkubwire andi makuru. Yambwire ndashaka kuyamenya. Abantu b'Imana banze umurimo w'Imana bagera ku rwego rwo kuvuga ngo nta maturo tuzongera gutanga mu rusengero, nta n'icyacumi tuzongera gutanga, ahubwo turajya tubishyira abakene. Kandi mu by'ukuri hari iby'abakene, hari n'ayo maturo, hari n'ibyo byacumi. Kuko Bibiliya irabivuga. Ariko noneho abo bantu bari kubikora gutyo ntabwo twabagaya. Nuko bamenye ko icyacumi kiri gukora ibyo kitagenewe. Amaturo arakora ibyo atagenewe. Baranayaturisha mu buryo butari bwo. Nacyo bakagitangisha mu buryo butari bwo. Ariko noneho izo ntama zizagendera ku mategeko y'Ima. Ntabwo zizanyuranye. Zizaba ziyobowe neza. Komeza. Namara kugwiza ubwoko bwe cyane abaha gukomera kuruta abanzi babo. Namara kugwiza ubwoko bwe cyane azabuhereza gukomera. Imana ikugarutseho iguhereza gukomera. Ntabyongera kukunyeganyeza. Imana nigaruka ku murimo wayo izawuha gukomera. Imana nikugarukaho mu rugo rwawe izaguha gukomera. Imana nikugarukaho mu kazi kawe izaguhereza gukomera. Kuko ari izaba yakugarutseho izaguhereza gukomera. Kandi ntuzanyeganyezwa. Warangije? Yego. Imana ishimwe. Haleluya. Uwo murongo ngera usubiremo ubundi dusenge. Kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane. Kandi Uwiteka agwiza ubwoko bwe cyane. Abakomera kuruta abanzi babo. Abahereza gukomera kuruta abanzi babo. Yego. Imana ishimwe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ishimwe Imana. Imana yambwiye ngo nubwo abantu hari abantu bari hirya no hino barizwa n'umurimo wayo, Imana yambwiye ngo izagarura ubwoko bwayo kandi izabugwiza ndetse izabuha gukomera. Izabagaruka ifite impuhwe n'imbabazi nyinshi. Ntabwo abana ba Satani, ingabo ze, abadayimoni, ntabwo bazongera kukuruta. Ntabwo bazongera guhagarara hejuru ubwoko bw'Imana ngo babutegekeshe igitugu. Ahubwo icyo gihe Imana izagukomereza amaboko. Amen. Haleluya. Haleluya. Kandi ngo kuko uzaba uri ubwoko bwe, Imana izaguha gukomera. Wari ucitse intege kubw'ibigeragezo.
warucitse intege kubwo umurimo w'Imana, warucitse intege kuko wasubijwe inyuma. Ariko uyu munsi Imana ivuganye na ngo bamaso usenge cyane, wegure intwaro z'umwuka, kuko ni igihe cyo kukugwiza, ni igihe cyo gukomereza amaboko, kandi ni igihe cyo kuzamurwa mu ntera. Ntiwite ku bigeragezo bikugerageza, nibikugerageze ntawe ubibujije, ariko fata inzira usenge Imana. Nibiguhije ntawe ubibujije, yewe nuhombe ntacyo bitwaye, ariko usenge Imana izaguhombora. Nibaguhagurukane bakurwanya, ariko uhumure ukomeze usenge Imana, uzabona ikiganza cy'Imana. Navuganaga nawe ngo wongere uhagurutse intwaro z'umwuka, urambike intwaro z'umubiri, kuko nawe zakugeza. Icyakoze Imana iduhaye amahirwe, nidusenga turumvirwa. Waba uri kure, waba uri hafi, ongera usenge, kuko Imana izumva gusenga kwawe, kandi izaguha kunesha amahanga yose. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Dushimiye Imana. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, turaguhimbaje, tugushimiye ku mwanya twabanye. Abadukurikiye bose tubasabiye umugisha. Buri wese wongere kumwibutsa ko nta handi bivuretse mu gusenga. Buri wese wongere kumwibutsa ko kukuyegereza ari bwo butsinzi. Nta kindi kizamuha kunesha, nta mbaraga zindi zamuha kunesha. Yakwishingikiriza iz'abapfumu zikarangira, yakwishingikiriza iz'abagome zikarangira, yakwishingikiriza iz'intwaro zikarangira, ariko uwishingikirije imbaraga zawe, oya, ntabwo ajya aneshwa, ahubwo aranesha. Ngaho rero nyemerera, wowe wakurikira ijambo, uyu warikurikiye, umwongerera imbaraga zo kongera kugaruka, gushaka imbaraga z'agakiza, gushaka imbaraga zitangwa n'Imana. Umuhe kwanga icyana igisa nacyo, kuko nibwo azakunezeza, kandi nibwo azaba mu bikari byawe. Ni nabwo ibizaduhagurukira uzabihagurukira. Uhereza imbaraga zawe n'umwuka wawe wera, urengera itorero ryawe, urihembure, uhembure abashumba, uhembure abavugabutumwa, uhembure abakristo, uhembure ubwoko bw'Imana, uhembure ubwoko bwawe. Kuko icyari igihe kigoye umugenzi ujya mu ijuru. Urakoze kuko uri Imana ibyumvise, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ubera telefone yawe ni 0789256570. Yesu naduhana umugisha.